the day of commemoration, which is 7th of April, can you be kind enough to commemorate with us and stop there? And there are 365 days in a year. Give us that day of 7th of April, commemorate with us, and then you can have the rest 364 days blaming us every day for everything you don't like about us. Just separate these two things. Commemorate with us for one day, blame us for the rest of the days of the year. I thought it was a fair deal and a fair ask. Perezida wa Repubulika y'u Rwanda agaruka ku bikorwa byo kwibuka. Perezida Kagame yavuze yuko mu minsi 7 yonyine ariyo u Rwanda ruba rufitemo icyumweru cyo kunamira abazize jenoside mu mwaka w'1994. Perezida Paul Kagame rero yavuze yuko iyo ari umunsi wo kwibuka tariki 7 Mata mwakwihangana mukifata natwe. Ubwo ngubwo yabwiraga abanyamahanga bose bategura ibikorwa byabo ku minsi isanzwe, akababwira yuko ku itariki 7 aribwo igikorwa cyo kwibuka abacu bazize jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 aribwo tuba dutangiye kuba twakwibuka. Ahamagarira isi yose kwifatanya natwe mu kwibuka, ariko ngo bakakomeza kugira maze bagategura ibikorwa byabo mu minsi yose isigaye. Agaruka rero kuba benshi bakoresha iyi minsi cyane cyane uyu munsi wa 7 Mata kuba bari kukoresha nko gupfobya jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994. Yagarutse ku minsi igize umwaka, iminsi 365, avuga yuko rwose ngo bagomba kuduhamo umunsi umwe wonyine tariki 7 Mata, ubundi bakifatanya natwe mu kwibuka. Hanyuma indi minsi yose isigaye uko ari 364 ngo bakayikoresha buri munsi bakora ibituma banenga u Rwanda. We nta kibazo yarafite kukuba hari benshi cyane bakomeza kunenga u Rwanda. Avuga yuko rero ngo uwo munsi wonyine bawuduhaye, maze indi minsi yose isigaye bakora batunenga mu gihe hari ibyo batishimira ku Rwanda, ariko uwo munsi iba utanze. Ibyo rero turi kugenda tubigarukaho, tugaruka no ku biri kugenda biba muri iyi minsi. Mwumvise ko mu Bugesera hari uwarokotse jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 uherutse kwicwa urw'agashinyaguro uterwa ibyuma. Bivuze yuko rero hari benshi bagifite iyo ngenga bitekerezo ya jenoside, yo kuba bakora jenoside, bumva yuko rwose ibyo ngibyo bigifite umwanya hano mu gihugu cy'u Rwanda. Nyamara umuntu wari we wese ureba kure abona yuko nta mwanya bigifite. Ibyo byose rero biri kuba mu gihe kwibuka biri butangire kuri iyi tariki ya 7. Twibuke twiyubaka ku nshuro ya 31. Leta rero binyuze muri Minisiteri y'ubumwe bw'Abanyarwanda ndetse n'inshingano mboneragihugu yatangaje inyoborabikorwa ku kwibuka ku nshuro ya 31 jenoside yakorewe abatutsi, nk'uko tugiye kuyikugezaho hano mu majwi kugira ngo ubashe kumenya ibikorwa byose biri bube mu cyumweru cyo kwibuka ndetse n'amezi 3, iminsi 90 tuzirikana iminsi jenoside yakozwemo.
Tariki 7 Mata 2025 u Rwanda ndetse n'isi yose turibuka ku nshuro ya 31 Jenoside yakorewe Abatutsi. Tuzakomeza kugendera ku ngingo yo kwibuka twiyubaka. Ibi ngibi rero nibyo tugiye kuganiraho, byose tugenda tugusomera uko Minubumwe yakomeje gutangaza iyi nyobora bikorwa. Nta jambo na rimwe ryacu twongeyemo ndetse nta n'ikindi twongeyemo kugira ngo ubashe kuba wamenya amakuru ya nyayo. Reka dutangire. Ku itariki 7 Mata 2025 u Rwanda n'isi yose turibuka ku nshuro ya 31 Jenoside yakorewe Abatutsi. Tuzakomeza kugendera ku ngingo yo kwibuka twiyubaka. Tuzazirikana kandi amateka yatumye Jenoside yakorewe Abatutsi ibaho, urugendo rwo kubaka igihugu, ubumwe ndetse n'ubudaheranwa by'Abanyarwanda, uruhare rwa buri wese mu kurwanya ingengabitekerezo ya Jenoside n'ibyo igaragaramo byose. Hazagaragazwa umwihariko w'umuryango mpuzamahanga wo kutigira ku mateka, bigatuma ibyemezo wiyemeje byo kwigira kuri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda birimo guca burundu umutwe wa FDLR n'ingengabitekerezo ya Jenoside mu karere bitubahirizwa. Icyumweru cy'icyunamo. Tariki 7 Mata 2025 ku rwego rw'igihugu. Icyumweru cy'icyunamo kizatangirizwa ku rwibutso rwa Jenoside rwa Kigali, ari naho umuhango wo kwibuka uzabera ku rwego rw'igihugu. Hateganyijwe urugendo rwo kwibuka Walk to Remember izahagurukira ku nteko ishinga amategeko igasorezwa kuri BK Arena ahazabera umugoroba w'ikiriyo. Ibikorwa bizanyuzwa kuri radiyo ndetse no kuri televiziyo by'igihugu, ubwo ni RBA. Mu turere noneho, icyumweru cy'icyunamo kizatangirizwa ku rwibutso rw'akarere cyangwa ku rundi rwibutso ruzatoranwa n'akarere. Mu midugudu yose hazaba ikiganiro cyo kwibuka kizarangwa no gutanga ikiganiro cyateguwe na Minubumwe no gukurikiranya ubutumwa bw'umunsi. Kuri uwo munsi, ibikorwa byose n'indi mirimo byemerewe gukomeza nyuma y'igikorwa cyo kwibuka. Ibikorwa nk'iby'ubutabazi, farumasi ziri ku izamu, ibitaro n'amavuriro bizakomeza guha serivisi ababigana, kimwe no kujya gufata indege no kuzana abagenzi zizanye. Hoteli zizakomeza guha serivisi abazicumbitsemo. Icyumweru cy'icyunamo noneho, kuva ku itariki 7 kugeza ku itariki 13 Mata 2025, kuva tariki 7 kugeza kuri 12 Mata 2025 hateganyijwe ibikorwa byo kwibuka ahantu hatandukanye mu gihugu ku matariki yemeranyijweho n'inzego zibishinzwe. Tariki ya 10 hateganyijwe ikiganiro kizahabwa abahagarariye ibihugu byabo n'imiryango mpuzamahanga mu Rwanda. Hateganyijwe kandi n'ibihuza urubyiruko n'ibindi byiciro. Ku rwego rw'umudugudu, uretse ikiganiro kizatangwa ku itariki 7 Mata 2025, nta bindi biganiro biteganyijwe. Tariki ya 11 Mata 2025 mu mujyi wa Kigali hateganyijwe urugendo rwo kwibuka mu karere ka Kicukiro ruzatangirira kuri IPRC Kicukiro, n'umugoroba wo kwibuka uzabera ku rwibutso rw'Inyanza ya Kicukiro. Ibikorwa by'ubucuruzi, siporo z'abantu ku giti cyabo, imyitozo y'amakipe, indi mirimo itunze abantu n'ibyara inyungu bizakomeza gukorwa mu cyumweru cy'icyunamo. Mu cyumweru cy'icyunamo, ibendera ry'igihugu rizururutswa rigezwe hagati. Ku bisobanuro birambuye, hakurikizwa ibiteganywa n'itegeko nomero 15/2026 ryo kuwa 2/05/2016 rigenga umuhango wo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi, imitunganyirize n'imicungire by'inzibutso za Jenoside. Tariki ya 13 Mata 2025
Gusoza icyumweru cy'icyunamo ku rwego rw'igihugu, igikorwa kizabera ku rwibutso rwa Rebero hazirikanwa abanyapolitike bishwe bazizwa kurwanya umugambi wa Jenoside. Mu turere bazakora ibikorwa byo kwibuka aho biteganyijwe. Nta gikorwa cyihariye cyo gusoza icyunamo icyumweru cy'icyunamo giteganyijwe ku rwego rw'akarere. Gahunda y'igikorwa cyo kwibuka. Gahunda y'igikorwa cyo kwibuka. Igikorwa cyo kwibuka Jenoside ntikirenza amasaha 3. Urugero rwa gahunda: kumenyesha gahunda y'umunota wo kwibuka, isengesho ry'umwe mu bahagarariye amadini ku babyifuza n'ijambo ry'ikaze, isengesho ry'umuntu umwe uhagarariye amadini ku babyifuza n'ijambo ry'ikaze, ikiganiro kijyanye no kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi, indirimbo yo kwibuka cyangwa umuvugo, ubuhamya kuri Jenoside yakorewe Abatutsi, indirimbo yo kwibuka cyangwa umuvugo, ubutumwa bw'abahagarariye abashyinguye. Iyo igikorwa cyo kwibuka cyahujwe no gushyingura imibiri yimuwe cyangwa yabonetse, ubutumwa bw'umuryango Ibuka, indirimbo yo kwibuka cyangwa umuvugo, ubutumwa bw'umushyitsi mukuru. Kwibuka mu nzego zitandukanye. Igikorwa cyo kwibuka mu bigo bya leta, ibyigenga, iby'abikorera na ambasade z'ibindi bihugu mu Rwanda bizakorwa ku munsi watoranyijwe hagati ya tariki 8 Mata na tariki 3 Nyakanga 2025. Buri rwego rwishakira utanga ikiganiro ubifitemo ubumenyi, yaba umukozi warwo cyangwa uturutse ahandi, akifashisha inyoborakiganiro yatangajwe na Minubumwe. Kwibuka mu mashuri. Kwibuka mu bigo by'amashuri bizategurwa n'ubuyobozi bw'ishuri, bushyireho komite yo gutegura no kuyobora icyo gikorwa. Ibigo by'amashuri bizateganya umunsi wihariye wo kwibuka, gusura inzibutso no guhabwa ikiganiro mu gihe abanyeshuri bazaba bavuye mu biruhuko. Misa n'amateraniro mu gikorwa cyo kwibuka. Misa n'amateraniro ntibishyirwa mu gikorwa cyo kwibuka, ariko mu gihe icyo gikorwa cyateguwe n'umuryango ushingiye ku myemerere cyangwa ibigo bishamikiye kuri iyo miryango byemerewe n'amategeko, hagamijwe kwibuka abayoboke cyangwa abanyamuryango babyo bishwe muri Jenoside, bikorwa hakurikijwe imyemerere yabyo. Umugoroba w'ikiriyo. Umugoroba w'ikiriyo ubanziriza umunsi wo kwibuka cyangwa gushyingura imibiri y'abazize Jenoside, usozwa bitarenze saa 4 z'ijoro. Urugendo rwo kwibuka. Bitabangamiye urujya n'uruza rw'abantu n'ibintu, urugendo rwo kwibuka rushobora gukorwa mu gihe rwemejwe n'inzego zibifitiye ububasha. Icyo gihe hirindwa gufunga imihanda, inzira n'ibindi bikorwa, kandi rugakorwa mu ituze. Gusigasira amateka. Mu rwego rwo gusigasira amateka, inzego zateguye igikorwa cyo kwibuka zifata mu buryo bw'ikoranabuhanga amajwi n'amashusho by'ubuhamya bwatanzwe. Minubumwe ikagenerwa kopi y'ibyafashwe. Ikoreshwa ry'ibirango. Sura urubuga rwo kwibuka ubone amabwiriza agena ikorwa n'ikoreshwa ry'ibirango byo kwibuka.
mu rwego rwo kubungabunga ibidukikije inzego zose zirasabwa kugabanya ikoreshwa rya banderole mu gusakaza ubutumwa, ahubwo hagakoreshwa ibyapa binini billboards n'insakazamashusho LED screens. Nyuma y'icyumweru cy'icyunamo, ibirango byo kwibuka bizamanurwa bikomeze gukoreshwa gusa igihe hateguwe igikorwa cyihariye cyo kwibuka. Abaturarwanda muri rusange barashishikarizwa kwitabira ibikorwa byo kwibuka no gukurikira ibiganiro bizatangwa ku maradiyo, televiziyo n'imbuga nkoranyambaga. Twibuke twiyubaka. Dr Bizimana Jean Damascene, Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda ndetse n'uburere mboneragihugu, niwe wasinye kuri iyi nyobora biganiro. Iyi ni Wasamu TV show, twibuke twiyubaka.